munoza ukundi iki, nta munoza ukundi iki. Nongeye kubasuhuza inshuti za Jojo and Bella TV, aho muherereye hose ikaze. Mwe mwahisemo gukurikira uyu murongo wacu. Uyu munsi rero tugiye kubaganiriza ku kintu bita kumenya gukorera amafaranga mu buryo ubwo aribwo bwose. Umuntu aramara iminsi adakora bati ntiyakoze, yaba yanakoze bati ibyo wakoze ntabwo binoze. Ibi bishatse kuvuga iki? Niyo mpamvu natangiye mbaririmbira akaririmbo kavuga ngo nta munoza ukundi iki. Reba iyi video iri kuri ekara yacu ya Jojo and Bella TV, hanyuma nurangiza niba utarakora subscribe ukore subscribe, kugira ngo hatagira ikiganiro na kimwe cyacu kizongera kugira gute kugucika, hanyuma twivugire ibitekerezo byacu uko tubyumva, hanyuma icyawe nawe urakiduhera aho ngaho muri commentaire. Iyo video rero impamvu tuyigaruye ni video imwe muzavugishije abantu muri ino minsi, hanyuma ndaje mbereka indi video nayo yabiciye bigacika. Hanyuma njye nkubwire ese turatekereza iki, turabivugaho iki, kugira ngo nk'uko twatangiye wabyumvise, iyo umuntu bamwise ngo nta munoza bakamubaza ngo ukunda iki, ni wa muntu udashima ikintu icyo ari cyo cyose, ugikora mu buryo bwawe we ntashime, wagikora no mu buryo yifuza nabyo ntabishime. Uti kubera iki rero utangisha no magambo? Iyo video y'umuntu bita Clément muri kureba aho ngaho ni video yaturutse mu kiganiro Clément yagiranye n'umudamu we, murabizi ko afite channel ya Clément na Aline, channel nziza cyane, njye nkunda gukurikira kubera ibyo batugezaho, nawe ndakurarikira kujya kuyikurikira ugakurikira ukurikira ibyo baduha ubundi ukisekera umunsi ku wundi. Uti kubera iki rero ariyo wahisemo ko tuza kuganira? Nuko nabonye abantu batayivuzeho rumwe, hamwe n'iyo ngiyo yindi ndi bukwereke mu kanya, nayo iyo ndi mugabo utavuzweho rumwe. Bamwe baragira bati ntabwo byari bikwiriye Clément, urwego ariho n'uburyo twari tumuzi ntabwo twari tuzi ko yabidukora, yadukora ibintu nka biriya mu mezi abiri gusa, umugore akaba atangiye kugira gute kumwambika amakanzu. Hanyuma abandi nabo barebera mu mboni y'abantu b'inararibonye bakavuga bati biriya ni ibisanzwe iyo umuntu ari guhiga amafaranga. Ndagira ngo rero natwe tubabwire verisiyo yacu nka Jojo and Bella, natwe turi kuri verisiyo y'abavuga ko iyo uhiga amafaranga nta kintu na kimwe utakora, ari nacyo kintu kisha abantu muri ino minsi. Abantu bari kunanirwa gukora ibyo bashoboye, bari kunanirwa kuba bo banyabo, hanyuma igikurikiraho mwarakibonye, urugo rwamara gutahwa n'inzara, divorce n'ibindi nk'ibyo bikavuka, ubukene bwamara kugariza urugo, abana bamwe bagata amashuri, abandi ingo zigasenyuka ntaho zari zigeze. Niba uri umugabo wubatse uri nka DC aka kanya, urugero ukaba utaba mu nzu yawe ukodesha, iyo nzu izakenera amafaranga. Uwo mwana w'abandi wazanye ntabwo waje kumureba, azakenera kurya, azakenera kwambara, nawe ndetse uzakenera kubaho ubuzima n'ubundi wari usanzwe ubaho, kwambara, kurya n'ibindi nk'ibyo. Kandi umuntu nka Clément ni umuntu wari umaze kumenyera ko izi mbuga nkoranyambaga zivamo umusaruro. None niba yihingiye kandi karima, akaba yabonye uburyo bwo kugakoreramo neza ari kuriya kugira ngo abashe kubona amafaranga, wowe urabihakana cyangwa urabirwanya uri nkande? Iyo kanzu abantu bagiye impaka ko ari umugore we wayimwambitse, ko atayambitswe n'undi muntu wo hanze,
wowe urabyivangamo nkande. Ubwo ndavugana n'abantu nabonye mwanditse muri komantari mu biganiro bigiye bitandukanye hirya no hino ku mbuga muri poste zitandukanye, mukagenda mwandika muvuga ngo ntiyakabaye abikora, ntiyakabaye abikora, ntiyakabaye abikora. Urumubuza kuba atakabaye abikora nkande. Nica nabajije uwabimwambitse niwe wakabaye avuga ngo ntiyakabaye abikora, wowe urabyivangamo nkande. Aha rero niho abantu benshi batakira ngo ubushomeri, ubushomeri kubera kuzanamo cya kintu cy'amasoni yacu y'Abanyarwanda. Abantu ngo ubushomeri, ngo ubushomeri bitumereye nabi, ariko nta bushomeri buri mu gihugu, ahubwo wowe wananiwe kwitinyuka. Uracyavanga amasaka n'amasakramentu, uracyavanga gushaka amafaranga ukabizanamo n'umuco. Kandi umuco nawo twumvise ijambo ejo muri ry'umukuru w'igihugu avuga ngo umuco nawo ugira gute, urakura. Abantu mukizingiye ku muco rero ngo nta mugabo wo kwambara ikanzu, niko ko muri kwihadisi Clement ngo nta mugabo wo kwambara ikanzu. Abo muri kugendera ku muco n'abari kugendera ku myizerere, Yesu harya bababwiye ko ikanzu yambaye ntabwo yari ikanzu, yari ifite irindi zina. Iyo witegereje umwambaro w'abami ba kera, hari umwami wigeze ubona ipantaro? Mureke kuvanga ibintu. Niba umuntu arimo arahiga amafaranga, wijya kuvanga ibintu bidahuye. Nta gikuba cyacitse disiclement cyangwa seclement, tumenyereye kuri iryo jambo rya disiclement, nta gikuba cyacitse. Higa amafaranga, higa amafaranga rata, naho ibindi bizaza nyuma. Niyo mpamvu umunsi ku munsi dufunguriza kamera kugira ngo tubagezeho amakuru abashyushye ari ku mihanda, ariko twebwe amakuru yacu agendana no kugira gute, no kubaka, ntabwo agendana no gusenya. Umuntu wese uzaza asenya ntabwo tuzamwemerera. Turashaka kugira ngo twubake sosiyete nyarwanda, twubake imbuga nkoranyambaga zikora mu buryo buzima kandi zidakumira uwo ari we wese ushaka kuzikoreraho, kugira ngo agire uburyo abone ubuzima yunguka mu mibereho ye ya buri munsi, umunsi ku wundi. Reka rero tuve kuza DC Clement cyangwa kuza Clement na Aline umufasha we, tubifurize isha n'ihirwe cyane muri ibyo bikorwa byanyu murimo. Twiyambukire twigire kuza Semuhungu kuri iyo video yindi nayo muri kureba aho ngaho kuri screen zanyu. Uyu mutipe narababwiye ngo hari abantu bamaze kwisobanukirwa, bisobanukirwa ku kintu kerekeranye n'ifaranga, ku buryo nta kintu waza umubwira. Uyu mutipe yarabanje adutamo izuko ari mu babana bahuje igitsina. Turasakuza imbuga zose zirakangarana, nibwo bwa mbere twari twumvise ibyo bintu mu Rwanda. Yewe ntababeshye, nibwo bwa mbere nari numvise ibyo bintu mu Rwanda. Iby'aba bana bahuje ibitsina naryumviye kuri Semuhungu. Twese turakangarana, turakanura, turavuga tuti bigenze bite mu Rwanda? Hanyuma tuza kwisanga umutipe atarabaga mu Rwanda, ariko n'ubundi ntibyabuze gukomeza bigakururukana kugeza ubwo inkuru zose zigiye imusozi. Hanyuma Semuhungu afatwa gutyo nyine, yemezwa bitegerwaho kashe, cyane ko nawe yabyiyemereraga umunsi ku wundi, yerekana n'amafoto y'umugabo we babanaga waje kwitaba Imana. Ariko njyewe icyo ngicyo ntabwo ari cyo nshingiyeho. Icyo yaba ari cyo cyose, ntabwo icyo ngicyo njyewe bindeba. Sinjya ninjira, sinjya nivanga mu bitandeba ngo ninjire mu buzima bw'umuntu, kuko ibyo ngibyo ntacyo bimariye cyangwa bimariye sosiyete. Ahubwo icyo ngiye kwireberaho ni ukureba uburyo yakomeje kugenda yubaka izina rye, hanyuma akaza kwisanga arimo akorera inoti mu buryo butandukanye mu bigo bimwe na bimwe. Ubu nabonye arimo yamamariza abandi dukanuye amaso, tukiri muri judgment, tukiri guca imanza. Kandi koko urebye imyitwarire y'uyu muhungu, nanjye ndi umushoramari namukoresha, kuko kugira ngo muzabone mu Banyarwanda umunyarwanda witinyutse nka Semuhungu kuri buriya buryo, ushobora kujya muri public
agakora akantu nyine ku buryo sosiyete yose isigara ikamwibukiraho ni bake. Uretse ubu ngubu abantu bagenda bitinyuka buhoro buhoro, bagenda bamenya uburyo gukoresha imbuga nkoranyambaga bibamo amafaranga, ariko ubundi ni Abanyarwanda bake cyane bashobora gukora ibintu nk'ibyo Semungu yakoze uri kureba muri iyo video aho ngaho. Niyo mpamvu ngira ngo mbwire urubyiruko ngo nimukure amaboko mu mufuka, mureke kuba barukurikira izindi, mureke kuba abantu birirwa bashungereye iby'abandi bakoze namwe mubivugaho, ahubwo nawe utekereze uvuge ngo ni igiki uriya muntu yakoze njyewe ntari nshoboye gukora. Ejo kampani nimushaka igiye kumukoresha utekereze uvuge ngo ese buriya abigezeho gute, ni iki yakoze njyewe ntari nshoboye. Nicyo tugamije, tugamije kubaka sosiyete, tugamije gutinyura abantu. Yego hari ibishobora gukabya hanyuma byakabya sosiyete nabwo tukabicyaha, ariko niba umuntu nta kintu yakoze kikubangamiye kikaba ari ikintu kimwinjiriza, wowe bigutwaye, urajya kubyivangamo nkana? Mureke kwivanga mu buzima bw'abantu. Mu gihe umuntu ari gukorera amafaranga wijya kumwinjirira mu buzima ngo ugeze igihe ujya no mu muryango imbere ngo mbese ngo ngo iwabo barabifata, ntabwo ibyo bitureba. Ikitureba ni uko yaje aza kuri ino mihanda waratwipresenta, hanyuma tumubonamo nk'umukozi, abari bamukeneye bahita bamusamira hejuru abandi bakirangaye. Iterambere ryawe riri mu kuboko kwawe. Ni naho ngaho dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Uramutse ukeneye kuduha indi nyunganizi, wandike muri commentaire, likinge, ukore share kugira ngo ikiganiro cyacu kibashe kugera kure. Nakagaruka mu biganiro by'ubutaha, mwakoze cyane.